tubifurize ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya CMC TV Rwanda Citizen Media Center TV ubu turakora subscribe turagusaba kuyikora kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru yacu uko tuyashyizeho muri aka kanya tugiye kugaruka ku birori byari bisoje inama y'ihuriro rya 15 ry'umuryango w'Unity Club Intwara Rumuri ryabaye kuri wa gatandatu tariki 12 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2022 iri huriro rifite isanganyamatsiko igira iti ndi umunyarwanda igitekerezo nyenga cyo kubaho kwacu. Iyi nama kandi yagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo iyo gusuzuma no gusesengura uko umuryango nyarwanda uhagaze muri ibi bihe nuko wifuzwa mu gihe kiri imbere. Ikiganiro cya mbere cyatanzwe gifite isanganyamatsiko igira iti imice n'imyifatire y'inzaduka bibangamiye igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu. Cyasuzumemo imyitwarire ishingiye ku mico y'inzaduka igaragara mu rubyiruko, ababyeyi ndetse n'abayobozi. Abatanze ibiganiro barimo umuyobozi w'ishyirahamwe ry'uturere n'umujyi wa Kigali Ladislas Ngendahimana, umuyobozi wa Cape College na Tari Munyampenda, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera ndetse na Senateri Uwizeyimana Evode. Iyi nama y'ihuriro rya 15 ry'umuryango Unity Club Intwara Rumuri yasojwe n'ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse haba n'ubusabane. Aya mashusho akaba ari amwe mu yafashwe hasozwa inama y'ihuriro rya 15 ry'umuryango Unity Club Intwara Rumuri, aho Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari kumwe na Madamu Jeannette Kagame ndetse n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye babarizwa muri Unity Club Intwara Rumuri bagaragaye bishimye babyina n'akanyamuneza nk'uko bigaragara muri aya mashusho. Bifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje kutwereka ko mudukurikiye kuri CMC TV Rwanda. Tubibutsa gukomeza gukora subscribe ndetse no gukanda ku nzogera kugira ngo muzajye mubasha kubona amakuru yacu uko tuyabagezaho. Mukomeze mugire ibihe byiza.